Ndabasuhuje mwese. Reka dufate umwanya tujyane mu karere ka Gicumbi. Aka ni kamwe mu turere 30 tugize igihugu cyacu cy'u Rwanda, kakaba gahereye mu ntara y'Amajyaruguru. Ndetse ni kamwe mu turere 5 tugize iyi ntara y'Amajyaruguru. Reka dutemberana aka karere turebe ibyiza bigatatse, yaba mu bwiza nyaburanga, ubukerarugendo bushingiye ku muco no ku mateka, ndetse turebe n'amahirwe ari muri aka karere kw'ishoramari, akabe narwo rufunguzo rukingura amarembo ku mikorere migari muri aka karere ka Gicumbi. Njye wende nshuti Alpha wakusanyije nkanategura iki cyegeranyo. Akarere ka Gicumbi gateretse ku buso bwa kilometero kare 829, imirenge 21, utugari 109 n'imidugudu 330, kakaba kari ku butumburuke bwa metero 2,100. Igipimo cy'imvura kiri kuri milimetero 1,400. Umuntu avuze ko ari mu turere twa mbere dukonja ntabwo yababeshye. Kuko umuntu ugana aka karere wese bisaba kuba yifubitse bihagije, ndetse no ku masoko acuruza imyambaro usanga imyambaro yiganje ari irinda ubukonje n'imbeho, kuko igipimo cy'ubushyuhe kiri hagati ya dogere Celsius 15 na 16. Dukurikije ikibaruwa rigaragaza ku bijyanye n'imiturire n'abaturage muri uyu mwaka 2021, bigaragara ko ubu aka karere ka Gicumbi gatuye n'abaturage 460,756 batuye mu ngo 104,510. Aho urasanga kuri kilometero karimwe hatuye abaturage 555. Ese naye mahirwe ari mu karere ka Gicumbi ku bashaka gushora imari? Nibyo koko buri gace cyangwa buri karere kaba gafite umwihariko wako watuma buri wese yifuza kugana cyangwa gukorera aho hantu. Niyo mpamvu rero aka karere kafunguye imiryango kuri buri wese wakifuza kukagana. Iyo miryango nta yindi uretse kugaragaza ibikorwa byagezweho, ndetse n'ibiri gukorwa bitanga amahirwe atabarika kuri buri wese, ndetse bikaba n'imbarutso y'iterambere ku bagatuye ndetse n'igihugu muri rusange. Aha twavuga nk'imihanda, kimwe mu bikorwa remezo cyorohereza cyane mu ngenderanire n'imihahiranire. Aha karere ka Gicumbi gafite imihanda yuzuye, ndetse n'indi iri gukorwa yambukiranya uturere n'utundi. Aho twavuga nk'imihanda ibiri minini harimo umuhanda wa Kigali Gatuna uduhuza n'igihugu cya Uganda, akaba ari n'umuhanda ukoreshwa cyane kandi ugaragaza ko yihutisha iterambere by'aka karere n'igihugu mu kujyana no kwinjiza ibicuruzwa. Ndetse reka turebe n'umuhanda uri gutunganywa wa base Gicumbi Rukomo Nyagatare uzatuma ubuhahirane bwiyongera kuva Musanze ukaruhukira Gicumbi bwacyo ugakomeza Nyagatare, bivuze ko rero ari urujya n'uruza rw'abantu n'ibicuruzwa. Mu bindi bikorwa remezo twavuga ni nk'inyubako zigeretse ziri kuzamuka muri uyu mujyi wa Gicumbi, ziratanga intumbero nziza yo kwaguka kw'aka karere, kuko kimwe mu birango bigaragaza iterambere ry'agace runaka ni imyubakire mishya kandi igezweho igaragara muri ako gace. Icyo bishatse kuvuga ni uko kubareba kure ukurikije aha karere ka Gicumbi kavuye naho kageze, uwashora imari ye mu kubaka inyubako nk'izi ntabwo yaba yibeshye, kuko hari icyerekezo cyiza cy'imikorere, ndetse hakiyongeraho n'umupaka wubatswe ku rwego mpuzamahanga One Stop Border Post. Nk'uko twabivuzeho hejuru, akarere ka Gicumbi ukurikije imiterere yako ni ahantu heza huje amahumbezi. Ibi bigatuma imirimo y'ubuhinzi ikorwa igihe cyose, bishatse kuvuga ko igihe cyose muri aka karere uba wahinga kandi ukabona umusaruro. Ibi bisobanuye ko ibihingwa byose ngandurarugo bihingwa muri aka karere by'umwihariko igihingwa cy'ibishyimbo ku bwoko bukunzwe cyane bwamenyekanye ku izina ry'injyamane cyangwa zahabu. Ibi bikaba ari ibishyimbo byifitemo ubushobozi bwo gukorwamo ibisuguti cyangwa biswi mu rurimi rw'amahanga. Aha muri aka karere uhasanga igihingwa cy'icyayi, kimwe mu bihingwa bifasha cyane umuturage mu kwinjiza amafaranga, bityo ubushobozi bwo guhaha bukiyongera. Ntabwo nza kwirengagiza igihingwa cya kawa, nacyo cyamaze gufata isoko rigari ku ruhando mpuzamahanga. Nacyo kiboneka muri aka karere by'umwihariko mu Murenge w'Amajyepfo, aho iki gihingwa kera mu mezi y'umuhindo nko mu kwezi kwa 10 hera monge, ariko kikaza kwera cyane mu mezi y'itumba. Aha twavuga Werurwe, Mata, Gicurasi, aho abaturage bita igihe cya season y'ikawa. Reka tubivuge muri aya magambo, kushoye imari muri Gicumbi ntazabura abaguzi. Ibihe byiza rero kandi usanga imbarutso mu mikino ngororamubiri irimo kwiruka athletism, gusiganwa ku magare, kuko usanga ikirere cyaho cyuje amavu, bigatanga amahirwe ku bahamenyereye kwegukana imidari babifashijwemo n'amahumbezi ari muri aka karere ka Gicumbi.
tukira aha kandi ntitwakirengagiza kwa akarere ka Gicumbi ari ahantu heza ku bakora imyitozo ngororamubiri ijyanye no gusiganwa ku maguru kuko agufasha gushyika ku rwego rugushyira ku Rwanda mpuzamahanga bityo imidari kisukiranya. Igikorwa kimwe gikomeye kandi navuga kiri kwihutisha iterambere ry'akarere ka Gicumbi ni ubworozi kuko muri aka karere habarudwa inka 186,000 n'inka 10 zirimo inka zimbye 186,423 zitanga umukamo ungana na litiri 190,834 ku munsi. Ibi byonyine bita bishyira akarere ka Gicumbi ku mwanya wa mbere mu turere dufite umukamo uri hejuru. Ibi kandi bigasunikwa n'ubwatsi bugaburirwa amatungo buhoraho ibihe byose ndetse n'inama z'abaveterineri zikaza ziyongera ku bushake n'ibihe byiza byo kororeramo bihari muri aka karere. Aka karere ka Gicumbi ni kamwe mu turere dukungaye ku mutungo kamere wo mu butaka. Aha ndavuga amabuye y'agaciro na kariyeri kuko usanga undi mubare munini w'abaturage bibereye muri ubu bucukuzi barabigize akazi bakuraho imibereho yabo ya buri munsi. Hakaba hari uduce tuzwi cyane rero bacukura aya mabuye y'agaciro harimo ahazwi nka Baradega, Karenda, Nyabyondo, Gashara ndetse n'utundi. Reka tuve kuri ibi twerekeze mu bikorwa nyaburanga bishingiye ku muco n'amateka. Ibi bikaba nabyo ari imbarutso ikurura ba mukerarugendo kugana aka karere ndetse n'abashora imari bikaba inzira nziza yo kubona hakeneye gushora imari yabo yaba mu kuhakorera ibikorwa byinjiza amafaranga cyangwa mu kuyobora ba mukerarugendo mu gusura ibyo bikorwa. Aha turaza kuvuga umurindi w'intwari nubwo tuzahugarukaho mu kiganiro kirambuye. Aha hasobanuye byinshi ku mateka y'igihugu cyacu kuko usanga ari hamwe mu hategura urugamba rwo kubohora igihugu none tukaba dufite amahoro n'umutekano ndetse aho dutuye mu gihugu kiduhije abona ijambo ku ruhando mpuzamahanga. Reka tujyane ku rugezi rwa Nyirantwari. Ni urugezi ruri ku buso bungana na hegitari 675 bigaragara ko rufite umumaro munini kuko abaruturiye mu turere twa Gicumbi na Burera bavuga ko rubafasha kubaho kuko hakorerwamo umurimo wo kwambutsa abantu ndetse bakabasha no gutwara ba mukerarugendo baza kuhasura. Uru rugezi ni hamwe mu hantu nyaburanga kigaragaramo ko y'inyoni menshi muri yo twavuga imisambi isigaye hake ku isi, nyirabarazanga, ibishwi, isande, inkurakura, mwanane, ibishuhe byo mu gasozi, inuma ndetse n'izindi. Hari kandi n'inyamabere zitwa inzobe, ibihura, imihobohobo ndetse n'ibindi. Uru rugezi rwa Nyirantwari kandi niyo soko igaburira ibiyaga bya Ruhondo na Burera, bishatse kuvuga ko imyidagaduro tugirira muri biriya biyaga itabaho hatari uru rugezi rwa Nyirantwari. Turakomereza mu bigayiro by'umusezero w'abami biherere mu murenge wa Rutare uherere muri aka karere ka Gicumbi. Aha niho hatabarijwe abami batwaye igihugu hamwe mu bo twabashije kugira na hatabarije umwami Kigeri wa kane Rwabugiri nk'uko muri ko habona ndetse n'umugabe kazi Kanjogera hepfo gato ya Kigeri. Ndacyabereka karere ka Gicumbi gacumbi cy'inyambo ndavuga inka z'inyarwanda zisobanuye byinshi mu mateka y'u Rwanda kuva ku ngoma y'umwami Yuhi wa kane Gahindiro asaga mu mwaka w'1746 ubwo abanyarwanda batangiraga kuzirata kubw'akamaro kazo. Kuko tubikesha umwanditsi w'umunyarwanda w'umuhanga Alegisi Kagame yisinganje Karinga avuga ko inyambo ari inka ziteze neza z'amahembe maremare n'umubyimba munini akenshi usanga zitamirije inkindi ku buryo uyu zireba udashobora guhumbya kuko biba binogeye amaso. Akarere ka Gicumbi nako ni kamwe mu turere ducumbikiza inyambo mu murenge wa Kaniga ku mugabo uzwi nka Metere Rugeyo. Aha navuga ko gahunda yari uko muri buri karere bagira aho bororereza inyambo. Mu byukuri aka karere ka Gicumbi gafite ibyiza byinshi utarondora. Ariko nanone ntitwarekera ntagarutse ku mayogi ya Burimbi ahereye hagati y'imirenge ya Muko na Ruvune akaba ari udusazi duteretse ku buryo bunegeye ijisho. Ibikorwa byo kwateza imbere bikaba bikeneye kuko na kaburimbo iva base Gicumbi rukomo Nyagatare inyura mu ntambwe z'utwo dusozi. Bigaragara ko hatunganyijwe neza cyane ko bivugwa RDB igeze inahasura byatanga umusaruro kandi imibereho y'abaturage cyangwa imibereho y'abatuye igahinduka. Twavuze ku rugezi rwa Nyirantwari rwambutse abantu mu karere kamwe mu kandi ariko ntabwo twirengagiza ikiyaga cya Muhazi gikora kuri aka karere kuko gifasha kwinjiza amafaranga mu bikorwa by'ubucuruzi biyakorerwa ndetse no kuyindi mirimo ikorerwa muri icyo kiyaga. Kuko ikiyaga cya Muhazi ni isangano y'imyidagaduro no kwishimisha.
ubuzima bwuzuye bugomba kugira igihe cyo kuruhuka, bityo umubiri ukagumana ubudahangarwa bwo gutekereza neza. Mugane ku kiyaga cya Muhazi. Reka ncumbikire hano kuko ibyiza byo ni byinshi. Tuzagaruka muri aka karere ka Gicumbi. Gusa ukurikije ibyo wirebeye biroroshye kugana aka karere kuko amarembo afunguye kandi imibereho yako yorohewe buri wese. Ndabashimiye.